Munyaneza Didier uri gukina Rwanda Epic y'uyu mwaka risiganwa rimeze gute ugiranyije n'andi usanzwe witabira Rwanda Epic ni isiganwa ryiza ritanga experience ndetse n'ubumenyi bwagutse ndetse rifungura n'imitekerezo kuko ni ibintu biba bigusaba gutekereza vuba iyo utinze gutekereza uragwa cyane ko umuhanda ari umuhanda navuga ko utari nyabagenwa kuko nyine aba ari tekinike mu bitari mu mabuye ahantu hanyerera urumva ko ni isiganwa rituma umukinnyi afunguka mu mutwe kandi yabasha kugira experience zitandukanye Umaze iminsi uryitabira navuga ko umaze kumenyera mountain bike Mountain bike amaze kwimenyera nubwo atari cyane ugereranyije n'amasiganwa twaba dufite imbere mu gihugu n'ubundi usanga ari Rwanda Epic yonyine gusa ariko ntekereza ko ari isiganwa amaze kumenya kuko niyo yitabiriye n'i Burayi nitabira Swiss Epic mu Budage ntekereza ko ari isiganwa amaze kumenyera ariko biba bikigoranye kubera ko amasiganwa abari makeya ndetse no muri Afurika muri rusange kuri mountain bike ntabwo twakoranye muri kirehereza birumvikana ko yahisemo kugira ngo kinigi Rwanda Epic y'uyu mwaka bivuze ko kuri wowe priority ari mountain bike urareba urabona mountain bike ni 5 stage kirehere isi yari stage ebyiri gusa kandi noneho urareba ureba inyungu aho ziri ikindi nicyo gihe turimo tugomba gukora ikintu kugira turi ku buzima bwacu bwahinduka rero nararebye nsanga ari byiza ko naruhuka ko namvuye muri champion d'Afrique kugira ngo mbashe kurushaho kwitabira neza Rwanda ni Epic urwego rwa mountain bike kuri wowe kuri bagenzi bawe hano mu Rwanda mubona rugize hehe haburiki urwego rurimo rurazamuka gusa nyine steel kiba kikibura bari ibyo bikoresho bigezweho bya mountain bike kuko nk'abazungu iyo barimo bamanuka bafite full suspension niyo mvuze full suspension ni igare rimo rotisi inyuma n'imbere ubusanga n'ikindi bahura n'amasiganwa menshi ugeranyije natwe nimba dufite Rwanda Epic rimwe mu mwaka ubugabo ukaba usobora ashobora gukina nk'amasiganwa agera muri 20 mu mwaka urumva ko experience bigomba kuba bitandukanye ndetse n'ubumenyi ariko turagerageza ibishoboka bari icyizere yuko twabikora amashuno aba yakwiyongera zaba byiza ariko atiyongereye nabwo nta kindi twabikora n'ubundi ababishinzwe nabo bagomba kubikora mu kiganiro twagiranye na champion wa Belgique ejo ni Pierre de Frodimo yavuze ko abanyarwanda mwamu barusigaga mu kuzamuka ariko nabo bakabafatira ahamanuka ndetse bagahita banabasiga yongeyeho ko ngo hari ikintu mugomba no kuzamura cya tekinike icyo cyo mugiye kugikora iki wowe n'abagenzi bawe Tekinike stiri n'ubundi ni amakompetisiyo kuko nta handi wazigira utari muri kompetisiyo ikindi kandi ku bijyanye no kuvuga ngo wenda badusanga ahamanuka ahubwo nakwibajije bataha dusanze byaba ari ikibazo kuko natwe tutabatayeho hazamuka ngo byuze dushimiye iminota ibiri nimba ari kuguta iminota wenda urugero itanu ahamanuka ugakuramo ya minota ibiri uragera hasi ari iminota itatu uvuga ngo ubaye utabikoze wagera hasi yagutaye iminota icumi kandi nta bundi buryo bwo kwikura kuko ubundi mountain bike kimwe mu bice kigorana na ahamanuka cyane ko ahenshi haba hanamanuka n'ubundi kuko bazi ko ari ikunze kugorana so urumva nicyo kintu kiba kitugora cyane baba bafite tekinike ziri hejuru physical fit yabo iri hejuru kubera amakomisi atandukanye si rero nanjye iyo mbonye ahazamuka byibuze bidasaba ibyo bintu birenze bisaba imbaraga ndazikoresha kugira ngo byibuze ngere hejuru y'umusozi mufitemo gap noneho aze kunsanga byibuze ngeze mu musozi hagati rimwe na rimwe tukaba twanagerana no hasi y'umusozi Mountain bike navuga ko ari umukino ukiri gukuramo hano mu Rwanda tuvuge ko ushyigikiwe ibyo bikoresho bikaboneka abanyarwanda bashobora gukina nk'uko bamaze kugaragaza ko bafite ubushobozi muri road race birashoboka cyane rwose mu myaka ishize twabonaga abagande muri road race ari abantu bari hasi ariko kuri uyu munsi wa none umugana ni champion muri time trial mu myaka itatu ishize n'uyu munsi wabica Charles Kagima bivuze ngo iyo umukinnyi umwitayeho utitaye location yaba arimo ukamuha ibiringombwa byose bikenewe n'ubundi yabikora ntekereza ko ubu ni icyambere bari facilite ziba ziri aho ngaho zimusapotinga ibindi byose biba bishoboka iyo afite ubushake ndetse n'impano kuri wowe noneho ku giti cyawe ubundi usanzwe ufite mu kapiteni wa timu Rwanda muri road race kubaransa gute mountain bike noneho niyo road race mu gihe navuga ngo byose biziye rimwe ni ukuvuga ngo ngiye nk'umukinnyi ku giti cyanjye muri rusange icyo ndeba ni iki mfitiye inyungu hari byinshi twakoze dukorera ubuntu batwizeza ibitangaza ko ibintu bizagenda neza ariko stiri nawe biracyari kwa kundi rero iyo biziye rimwe ndareba nkavuga ngo which is better akaba ari cyo ngomba gukora ku bw'umuryango wanjye n'inyungu zanjye muri rusange Diye umaze urimo akinyi bakuze muri uyu mukino w'amagare ubona nyine ari iki kibura
ikintu kibura buno mu igare ntago navuga ngo ni iki kuberako hari umuntu abivuga abayobozi bakabifata personal kandi ntago bikwiye kuba personal kuko nabo kino kibazo kirabarenze ni kibazo kimaze imyaka 8 nimba rero umuyobozi umaze umwaka umwe urumva ko ni kibazo cy'uruhererekana ni kibazo ahubwo bagakwiye kwicara akavuga ngo kugira bikemuke biragenda bita ariko twiyo tubivuze abifata personal akumva ko washatse kumwataka kandi nta mpamvu yabo icyo tugambira ari kubishira hamwe uko nimba tubivugiye muri media nibibuke ko nta handi tugomba kubivugira iyo muhamagaye na mwahurira he izo nama bakora ntago tuba tuzirimo kandi twe tugomba gushira mu bikorwa ibyo bintu barimo barapanga still rero mu gihe batakwemera ko twicara turebe ngo tuganire kuri ibyo bintu kuko ngiye muri kano kanya uruhare rwo gusubira inyuma mu mukino w'amagare buri muntu wese ufite ahuriye ni gare abifite mu ruhare buri muntu wese haba abakinyi haba abayobozi haba abashinzwe amatekinike bose babifitemo uruhare aho bigeze kuko byaragiye birakureba byinshi ku ruhare rwacu nk'abakinnyi twamaze igihe kinini tutabivuga ni ngo ruhare navuga iyo tugaragaza ukuri imbere y'igihe wenda hari cyari guhinduka ariko tuvuze ko n'ubundi hata hari abatarabigaragaje bikaba byanarabagizeho ingaruka kuko urabivuga bakakwataka personal kandi bavuze we icyo ubona kandi cyanafasha ubwo rero ntekereza ko bakwiye kuza tukicara tukareba inguni zose kugira ngo icyo kibazo kibashe kuba cyakemuka kuruta uko umukinnyi agitangaza ahubwo bikaba personal bagashaka kumwataka ku gitice ahubwo ngo barebe ko icyo kibazo cyakemuka nk'abakinnyi guki mutagira na komisiyoni avuga ngo ishobora kubavugira mu bijyanye no gutegurwa kw'amarushanwa mu bijyanye no kubamenyera icyabafasha mu kuzamura urwego to be honest ntago federasiyo yabyemera ndetse n'amakarabu kuko barabizi neza ko hari amakarabu ariho atariho ugasanga karabu iri kuja kudufatira ibyemezo idashobora kugeza n'umukinnyi kuri depart ugasanga hari amakarabu hari gihe njya kumva nkumva habaye nk'inama wareba ugasanga harimo n'abayobozi tuba tutanaza nuvuga ngo akarabu zabaringa izo karabu zabaringa zikagira uburenganzira mu kudufatira ibyemezo rero haramutse habayeho ikintu cya organisation y'abakinnyi ntekereza ko cyaba kiriho positive kuri we ntago bakishimira niyo mpamvu ntekereza ko igihe cyose twabivugiye icyo kintu batagikora ahubwo bashakomeza kubona umukinnyi hari icyo atangaje bakamufata nk'aho yatatiriye yakoze bitari ngombwa ngo yagomba kubavugisha ariko still iyo bavugishije ijambo rimwe ngo turabikora muri ino minsi hari ubundi hari ikintu tukwiye kumva nimba uri mu nshingano nk'umuyobozi ukaba udakora ibintu uko bikwiriye urya ibitari ibya bitakugenewe ubundi uwo muntu bamufata ngiye nk'umwanzi w'igihugu kuko abarimo arakonsoma ibintu adakwiriye byakwiye kuba bifasha abandi bana kandi biteza igihugu imbere kuko iyo tugiye hanze tukazamura idarapo akarimba Rwanda nziza ni ishema rya buri munyarwanda wose rero gufata ibintu ukabigira personal ukabigira ibyawe ukumva ko ari ibyawe kandi ari iby'abanyarwanda muri rusange ntabwo ibyo bintu bikunda iyo finance baba basizemo ibyavuye mu misoro y'abanyarwanda ugomba guhereza rero finance abana bagakora bakagira icyo bageraho kandi nanone bagatanga ibyishimo mu banyarwanda muri rusange ngiye niko mbyumva kuruta uko abantu bakwiye kubifata nk'akazi kabo bwite uyu munsi hari abavuga ko nibyo wenda ku rwego rwa federasiyo y'ibintu byasubiye inyuma ariko nanone abakinnyi babarizwa mu makipe ubundi ikipe ifasha icyo umukinnyi w'amagare hano mu Rwanda nta kipe n'imwe dufite mu Rwanda ifite ubushobozi bwo kugira icyo ifasha umukinnyi icya mbere ndakera ndahera ku makarabu matoya nta club n'imwe ifite ubushobozi bwo kugura ibikoresho by'umukinnyi ibikoresho dufite none ni ibikoresho twaturukije mbere ubwo ikipe nasiyonali yitwa gatoya mu Rwanda abenshi mukoze isuzuma mwasanga ari byo ushobora kureka kuvuga ati niye karabu ishobora kugura igare urasanga ari ntayo n'amakarabu tugenda tugira ya continental abigira usanga rimwe na rimwe abikora ariko nabo kubera kutabona imikino kugira ngo financial support yabo izamuke abone n'abaterankunga ukabona nta mikino bafite ugasanga nabo ibyo bintu ntago birambye rero umukino w'igare ni umukino udashingiye kuri karabu kuko karabu ntago ifite ubushobozi bwo gupeza umukino w'igare cyane cyane abayobozi bayo ntabwo ushobora kuyobora ikintu kigusaba byibuze bije ya miliyoni ijana ku mwaka even n'umutungo wawe mu rugo utagera kuri miliyoni 20 ibyo bintu ntabwo wambwira ngo uzabifinansa ngo bikunde igisabwa ni uko ministeri ifatanyije na Ferwasi bakwicara bakareba igikwiriye ku mukino w'amagare ni umukino uhenze ariko ni umukino utanga ibyishimo soon as impossible tugenda tukazamura idarapo ry'igihugu bakwiye kwirengagiza karabu ku bushobozi bwabo bakabikora ku bw'igihugu kuko bafite finance birashoboka ko ibyo bintu byakorwa kandi bigakunda bashize hamwe byagekunda kandi tukagera ku ntego nkuru garutse ko kwikoresha ibi bisa n'ibimaze igihe umuntu yakwibaza niba bikigezweho ku buryo bya competitor ku bikoresho iyo ngiye kubivugaho ngaho hazamo tension kuko niyo bagiye kugura nk'ubu dufite amagare baguze ejo bundi mu myaka ibiri ishize biratangaje kuba nk'iri kwifuza gukoresha igare ryaguzwe 2015 turi gurirwa na His Excellency Paul Kagame kuko ryari igare ryiza kandi rigezweho ariko ayo ngo y'imyaka ibiri ishize urareba ukabona umukinnyi ntago ari fiyeri yo kuba yakoresha iryo gare kubera iki federasiyo igiye kugura amagare ntago bareba ngo tugiye kugura ihe karita ahubwo bareba ubwinshi nuvuga ngo ngiye uganje kugura ku isoko ngura amagare 15
atari ku rwego rwiza kandi ikipe n'ubundi kenera amagara 6 n'urugero nashobora nkagura amagara 3 meza ari butanga umusaruro ushobora gutuma haboneka n'ayandi 15 ariko still bo baragenda bakagura ibikoresho bitari ku rwego gusanga wenda baguze nk'amapine abantu batunze imodoka barabizi kamapine batandukanye ugasanga guza amapine wenda yizuba igihe cy'imvura ugasanga arimaranyerera kubera iki ntago barimo baraganira n'abakinyi ndetse n'abakanishi babishinzwe ni gute uja kugura igikoresho utari kumwe na head mechanic gute ordering icyo kintu utari kumwe na head mechanic ni okay sinzi nimba ruko wenda babona head mechanic ahari wabo adafite ubwo bushobozi ariko abaye bufite akwiye kuba ari mwibyo bintu akwiye kuba ari umwe mu bafata umwanzuro kugira ibikoresho byiza bigezwe ntago president wa federation cyangwa se undi wese ari ufata umwanzuro as soon as possible aba adafite experience mu byo bikoresho rero ikintu kibitera ku bikoresho hari nubwo haboneka ubwo bushobozi nabwo bukeya bugakoreshwa nabi bagura ibikoresho bitari byiza bitagezweho kandi bagakwiye kugura ibikoresho byiza kandi bigezweho bigatanga n'umusaruro atari no kuvanga n'amafaranga make ayo mafaranga make hari uburyo yakoreshwa ubwo bushobozi buke bwabonetse hari uburyo bwakoreshwa dufatanyije tukabona ibintu bikabyaza umusaruro mwiza Naruvuga ko kugira ngo ugure igare rimwe wenda navuga ngo rya Munyaneza Didier yagura amagara 5 iri angana n'icuro n'iryo rimwe akitorezwaho n'abana 5 ibyo byo wenda nk'abakina bavuga ngo muhagarare igihugu mugiye gukompita n'abakinnyi bafite amagare mazima agezweho yo challenge mu Rwanda nayo gute cyangwa se n'ikintu mwakira gute ibyo bintu ndahita mbihuza n'ikintu bita development no kuvuga ngo what is the meaning of development development ni hantu ufata umwana ukamudevelopa ugafata impano ye ukayitegura ukamwereka ubugikoreshwa kugira ave ku rwego rumwe agere ku rundi ariko yiteguye ya development ntutegura inzira iri kwerekezamo nubundi uhora uri muri development nicyo kintu bakora buri munsi nuvuga ngo rero iryo gari uri kuvuga rimwe rya Munyaneza Didier manzurebe Munyaneza Didier ari ku ruhe rwego agiye gukina iyo competition ese amagara 5 dushaka kugura development nayo abahe bana bari ku ruhe rwego ugiye kugura igare by'umwana ugiye gukora rock races ariko Munyaneza Didier ashaka kumugura igare aje gupresenta igihugu muri World Champs atwaye idarapo ku mugongo we none ushatse gufata uwo mukinyi ukamubalansinga n'umwana ukiri ku develop impano undi we ari kuzamura achievement ye ngare ko yagera kuri success ku bintu bikwiriye byo twese tuba duharanira kugira ngo tubone ishema ry'igihugu ugashaka kubalansinga abo bantu ariyo mpamvu bazana development buri munsi bafite development ndabyibuka bafata abakinnyi 8 baba U20 bakabajana France muri abo bakinnyi ubu ngubu nguhaye urugero batandatu muri bo ntibakiri no mu mukino kubera iki ntago ushobora kudevelop umukinnyi without elite people ntago bishoboka icyo gihe ushobora kumudevelop akaza ari physical ameze neza ariko imitekereze na tactique n'ubujya akoresha ibyo bintu bye ntabyo azi kuko ntago yigeze yitozanya n'abantu bakuru nuvuga ngo ibintu biragendana wivuga development urimbura ibyagezweho development ugendana n'ibyagezweho iryo jambo bajyumve barigendereho ibyagezweho ntago ari development urimbura ibyagezweho nje nuko mbyumva rwose